nyine ubwo sinzi ikindi ntusi rwo rufite icyo kibazo none so umukobwa nazakorana mbere umugore uri icyo kibazo urufite icyo kibazo yembwiye okay nakinjira nakano katubugishwe nta kosa nimwe rwo akora mu buzima cyane n'igihe ufite ndakora lingana nta mutima ugira urumvishe ko amafaranga byuze tukakurebera make ukabuyafashe sibyo none ukabura byemeye niba ubyemeye none icyo tujya gukora nizere kunura mu kuyabona uzaga wazagabana na mugenzi wawe kasarya wowe wenyine oya no mugenzi wanje turabana aha murabana ibyo ni sawa uretse ko muri na minsi bakabaye ugiye nta bifite ufite byo gukora muhagaze hese ntago ari mu rugo rwanjye muhagaze ariko kuba ucumisanga uburenganzira bwo kurubura none se yenda cumbitse robati ntago ngira iyo robati arabizi ko shaha ko mudamu amuvogera ubwo rwabandi mu ruvogera ariko umugore w'umusaza niko wowe gute undusha uburenganzira mu rugo rwanjye iyo tuyibashye nta nubwo ubaha abantu bakuri imbere nese baretse tukitsimba hano urumva kandi uyu murezi tukamutegereza hanga ariko turabizi kwano hano akunda ari hanyura koko aka kayira se sigusiko kamya tubwiye kamya tubwiye kano kayira so rero nge narindi gutekereza na mvuga ni ibyo ari byo byose Peter ashaka guca muri kano kayira ahubwo ari bibazo nashaka kukubaza ubu aka kanya aramutse cyangwa tukamufata nkamufunga gucyo gusa cyangwa nabanza nkamuka akubita utuntu tutugumi ariga uzi ntago tukamukubita cyangwa ukamukubita tukamuhana tukabanza tukamuhana bose afande mwahita mufata umuntu mugaye ugaye tujye kumufunga habe n'urushina rumwe rwo rumwe oya ntago umuntu yemere kwihanira nta muturage yemere guhana undi amategeko yonyine n'ibyo amuhinza igihano icyo yakora cyose ntago twemere kwihanira kandi ukaye oya ntago ndi kubyumva neza ukamufata rebe ku buryo atubijije icyuye kandi yarambwiye uburyo ngo bagukubise igiti mu mutwe ukambwira ko umuntu wagukora ibyo bintu byose wamureka akagenda just like that gutyo gusa none amategeko se sicyabereyeho amategeko se ubuyo yakora amategeko yose turayubahiriza ko twamufata tukamushyikiriza amategeko akamukoresha nyine cy'amategeko ateganya se tumukubise byabadutwara iki ntabwo byemeye icyo gihe nawe twunguhita nungu tujya muri gereza cyase nange ndamutse siriko ngiye ntabikora uramutse ubikinishije bafunga ngiye ngavuga yuko se ndi kumuhora ibyo yankoreye bibi aya mategeko akababereho iki ni ukumufata tukamushyikiriza amategeko akaba ari yamukurikirana bakamufunga cyangwa se bakamuha ibindi bihano abigeneye wenda ibinuze amakosa yakoze ariko twebwe ntacyo twakora twe tugomba kumufata gusa ngiye ndi kwiyumvamo icyizere ko uyu muginga hano hantu tuzahamufatira tutashaka kutamufatira aha ngaha uyu munsi ariko njyewe nzajya mpura maza every day kubera ko ninjye ubabaye cyane yego uri mu nshingano zawe uri mukora nyine of course it's your duty kuba warenganura abantu kuba wakurwasha ku mutekano ariko njyewe ibi bintu birandeba uriya mujamarame mukiye ndakubwiza ukuri kuba na Teresa tutabanye neza nibari abantu cyakora by'ibyo nibyo nibari abantu Anita na Pete niyo mpamvu uyu musore rero buri munsi njye nzajya nzana buri munsi apfa niyo wowe utagize ariko njye nzajya amaho kubera ko bino bintu uko byagenda kose niba ari ikintu nanjye kizanshimisha ni ukubona uriya muntu ari mu mategeko rwose kuko igikorwa yakoze kwiba ni ugushimwa utashimusa umwana utari uwe ni igikorwa cyangwa ni amahano ni uyahoza amahano gushimuta nkeka ko bihanirwa n'amategeko rero agomba guhana siko bimeze ahubwo ikindi kintu nibaza sinzi rero Anita ko ibintu yabigeze mu ruhare akaba ari umugore wa Fandi Robert we bizagenda bite amategeko ntago agirwa agarukiraho nubwo yaba ari nakoreka ngarukira mwiyamba nawe ibyo yakoze cyase na Peter na nitumufata tugasanga Anita nawe nyine abirimo neza ijana ku ijana kuko kano kandi twabyemeza kuko turacyari suspension mu gihe tutarafata nuzi bivuze ngo nawe naba birimo kamembo bazamuhana nawe nawe na Peter bose amategeko azabukurikira sawa sawa uri umutipe atanemushye
ibaza ntengushye nakora iki ku rugamba runo rugamba kwabaye rugamba pick my phone ibaza ntengushye yanze kuri telefone nuno ndeba abantu na parapasi bambuye gitumo Tracy ndeba ibintu biragenda bite banembushye ibyo Tracy na byo yibaze kandi ngubona kanongere ndetse na byo telefone nari kumbwira ari ibyahe ubu muniga kuko yafashe telefone ashaka kunkoraho ko byose ayifashe namugira icyo musabanwe nka nkapanga diru zanjye ntibamfate aha barahamenye enete mubangwaho nza nitsimba ibintu ndabirambiwe rugamba nishoyemo ntabwo rugoroshye tu ntabwo nari nzi ko burya ngo abantu mumeze gutyo kuko si igihe wahiriye wambwira umeze bite nyuma y'ibyo nabafashije byose aha nari kundaza hano ibyo urabizi nakubwiye ko ntaza hano kuko ndabibona intambara zihari njye kubwirira iririrashya ngo ni mubyara wawe mubwira ati ko n'umuntu atari kwara reka mbendi kwanze kunatsubira ngo arabitekereza aratekereza iki oya se ibyo se yabikora narababonye narababonye ibyo ngibyo byo ntiyabikora cyane ngo ari kuba ahantu uranakura hasi ngombwa kwasubiramo ngo hariya ngo ntago ari kuhagira ngo kubera ko ntago ari sekirite namwe ati n'ubundi niba utari kubabarika mbendi kuhaba abantu narabamenye nyuma y'ibi byose nabyishyizemo hejuru yanyu akugira n'ubusi ntago ndi kubyumva ntago wumvise nabi uri kwakubwiye niba narumvise nabi se ubungubu kuki ntariyo niba numvise nabi kuki atariho ndi kuba ibyo bintu kuki umva reka nkubwize ukuri mwara nungu cyo kuba umva wishyira mu gatebo kamwegereye kuko ntago nabikoranye ibyo se ntago ari wabinzanye mu bundi ntago ari wowe ntago ari wowe si mwene wanyu ntago ari we nirwa mfasha umunsi ku wundi ubu mbishaka sinavuga rimwe ahantu arakahita afatwa kuki nabikora se nyine kuki yaratekereje ko turese amurinda ngo ankorere nk'ibyo mukore umugabo wanjye mvanye nawe n'abatari hejuru yanyu ihangane ariko nizere ko ntacyo wavuga sibyo umva amaherezo nyine ni kugira gute atangiye gusubira na munsi atangiye gusubira namo hanyuma si ibyo bikureba hiki koko bikureba hiki bikureba hiki abagore koko mwana yanjye sha niko nuse mukaba muri gutongana mupfiki gusa ariko mva ratatrese we twivugane so ibyo bintu murimo rwose byo gutongana ibyo ni ibyanyu birabare ariko ngiye ndajya kugirana ibyiru wowe rwose ufite gahunda yo kuba wenda wanyereka nk'aho pitari kandi uburyo ngiye kugufashamo wanyereka uburyo aho pita nibura ahantu aherereye just icyo cyonyine nahita mbijyamo hanyuma runo bakaba yakubabari byose byawe nawe bikoroha dore ko numvishe kurara no hanze ntagushuke none aha tubitekereza ibyo ndi kukubwira tekereza ibyo nkubwira cyose ndabizi uri mukuru bihagije ntagushuke ntago uri agahinja urumva mba mbwira sinzi mpamvu mutana bibona mwese muri mu biganza bya Tracy isaha n'isaha ibintu byawe ariko mwebwe mumfata nk'aho like I'm nothing umva uyu nguyu arashaka ko dusubiranamo nta kindi ngaho nyumvira mu kaburo byarangiye uriya mubyeyi nirwa ndinda ntabwo ari we wame mukese ntabwo ari we nkoze biriya tekereza wowe rata ibyo nkubwiye twereke Peter hari rwose wowe wihinge n'umugabo wawe birangira uyu nguyu nawe byaje wakomeje aho wari ugiye wagiye mu nzu katureka tukomeza tukaganira okay nta kibazo ndagenda ariko rata ubitekereza utazi ahantu byahere nanu ngaho ukomeza umushukashuka tekereza ku byo nkubwira ese kuko umuntu ushaka kumwumvira kuko iki siki namwumvira se namwumvira ubu mumari iki uraryamye uratuje umugabo yakoze yakuzaniye ahubwo kurinda hejuru y'amabara yawe ariko ngiye ndikuzira ibikorwa byanyu
ni gute se namwumvira nyetse ndabizura babaye sibyo urababaye pe ariko tuza ntagushuke rega maze ngo uno kukwica mu mutwe ngubwire ntago nange nzi cyo ndi bukore kuko ninekeza ngasanga niyo ofa nziza ndamutanga n'undi nacyo mfana nawe eh fesi uretse gato garuka nkubwire Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya y'agahebuzo yitwa My Life in High School. Wajya zine fite ko bitije ko kigoye yewe. Ahubwo nagende dore kudusebye. Ishure. Yego. Mujye muri kana. Tureka sikite. Bwo komukira mujye muri class. Thank you. Asiye cyo turaje muri Is here with acts like queens, nobody's going to act like Iri guca kuri YouTube channel yitwa MNTV Show. Nyarukiro y'ubu wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana yahageze. Come.